APR FC vs République, ibintu bitanu bishobora guhindura uyu mukino wose. Hanyuma rero, ariko mbere yo kureba uzatsinda, hari ibibazo bitatu bikomeye tugomba kwibazaho. Ese APR FC iri ku rwego rwo gutsinda uyu mukino? Ni ihe Repubulika ishobora kugiraho ikibazo? Kandi ni uwuhe mukinnyi ushobora guhindura uyu mukino wose? N'ibindi byose muri analyse kuri Tour Sport Ubuzima kabisa, turareba ibintu byose imbere. Hanyuma igice cya mbere, impamvu uwo mukino ukomeye: APR FC ntabwo ijya mu mukino nk'indi kipe isanzwe ikinnye, iba ifite igitutu cy'abafana ndetse n'umukino ubanza, dore ko yawutakaje isebye cyane. Hanyuma rero ifite ikintu cyo gutsinda, kwerekana ko ikwiye kuba imwe mu makipe akomeye. Ku rundi ruhande, Repubulika izaba idafite byinshi itinya, kandi amakipe nk'aya akunze gutera ikibazo iyo ahawe umwanya wo gukina, dore ko nayo match ya mbere yatsinzwemo, ishaka kureba ko yatsinda n'iyi match ya none, ikazasigara icunganye na match ya nyuma. Igice cya kabiri rero, kuzafata umwanzuro w'umukino. Ikintu cya mbere kizagena uyu mukino ni hagati mu kibuga. Ikipe izatsinda urugamba rwo hagati mu kibuga niyo izabona amahirwe menshi yo kugenzura umukino, ni ikipe izagira médiane nziza. APR igomba kwirinda gutakaza imipira yoroshye, kuko yo yahaye mukeba wayo ashobora kuyitsinda. Nyuma ikibazo cya gatatu, ikibazo APR igomba kwitondera. Ikibazo APR igomba kwitondera gikomeye, APR ni kutareka umukino ukajya ku muvuduko wa mukeba nyine, Républicaine. Hanyuma igomba gukina ifite gahunda, gukoresha neza imipira, gukora imipira bakina baca ku mpande, gukina bifite intego nyine, bitsinda vuba vuba, kurangiza amahirwe ibona. Hanyuma rero mu mukino nk'iyi, igitego cya mbere gishobora guhindura ibintu byose. Igice cya kane, umukino ushobora guhindura umukino uyu munsi, amaso aza kuba areba rutahizamu w'abakinnyi bashobora gutanga umupira wa nyuma. Hari igihe umukino uba ufunze. Prediction yanjye, njye mbibona afite APR ifite amahirwe yo kugenzura umukino kubera uburambe, ariko ntigomba gufata Repubulika nk'ikipe iri underdog cyangwa se nk'ikipe yoroshye. Ntekereza ko ikipe iza gutsinda hagati, APR ndabona ishobora gutsinda 3-1 cyangwa se 2-0. Hanyuma noneho mwebwe bakunzi ba Talk Sport Ubuzima, murabona APR FC iratsinda cyangwa Repubulika iratsinda? Andika prediction yawe hasi, kandi nyuma y'umukino tuzagaruka turebe niba ibyo twabuze byabaye ukuri. Prediction yanyu, APR vs Repubulika bite? Igitego cya mbere kizatsindwa nande? Igitego cya mbere hatagize igihinduka, kuri njyewe ndabona cyazatsindwa na APR FC. Hanyuma rero tugiye kureba na line-up nayo mu kanya kabisa. Hanyuma nimba ugeze ahangaha tukiri kumwe, twandikire hasi muri comment niyo kipe ubona iri butsinde. Kora like, share, comment, subscribe, ujye uba mu ba mbere tuzatubana buri munsi. Hanyuma rero APR 11 igiye kubanzamo, bakaba bahinduye na gardien mu izamu ni Adolphe yambaye 32, hanyuma Christian yambaye nimero 6, Yunus yambaye 28, hanyuma nimero 18 Gilbert, hanyuma nimero 3 Zoni, hanyuma nimero 19 Sekiganda, hanyuma nimero 25 Traore, hanyuma nimero 8 Dao, hanyuma nimero 17 Amani, kapiteno El Kapiteno Watara kabisa nawe arahabaye kuri nimero ze 10, hanyuma Togwi yambaye nimero 35. Abasimbura: Iva Fitina 29, Abdul nimero 16, hanyuma Bugingo Pacifique. Ni abo ngabo bari ku ntebe abasimbura: Bugingo Pacifique, hanyuma Iraguha Haji, Bugingo Hakimu, Ishimwe Abdul, Niyo Ngabo Pacifique, Ombolenga Fitina. Hanyuma Repubulika ya Conte Mensa yambaye nimero 1 mu izamu, hanyuma Ismael na Ismael, hanyuma Mensa Richard, Ensombi Manuel, Suri, amazina ntabwo agaragara neza cyane. Hanyuma rero no kubataka hakaba harimo Liban Mohamed, Said Abdullah Liban, Yasin Abduraham. Ciao Saravisi, mukomeze kugira ibihe byiza cyane. Turagaruka mu kanya kuri match kwiza kuba irangiye. Hanyuma mukomeze mukore like, share, comment, subscribe. Mwese turabakunda cyane. Ukeneye dekodera Canal Plus, twandikira kuri 078060 cyangwa se ukeneye abonnement. Ciao, mukomeze kugira ibihe byiza. Saravisi.